nukubera icyo utateye ntambwe ya mbere ufasha nyagenda akaba ari kirama hotel ntambwe ya mbere nago akazi nkora rakubufasha nago akazi nkora rakakuru wa ruje cyangwa UNICEF yego iyo mbwira uti kutucyuta amaya akazi nago casting ya muhisemo ushere mukundi kiba pasava vibes vibe vibe zatari nagusikwara umuraperi kandi nanjye kera nararapa buryo wara byose ndabasuhuje niye mbaye nikaze nimwe tubana umunsi kuwundi mwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda yo nitwa Romeo Janvier ndi kumwe na Onika Suez Nixi Hambaga Katoroka tavuga ari insoro usashimwe pfuma sha project PZ sombrero yo boy yo dano AK Mr. Handsome Boy Mr. Service G Service Jin. You're right, Amberi. The vibes that danje. Danje kabisa cyane. Turi mu mujyi wa Gicumbi naho twaje muri iwacu Muzika Festival ni edition yayo ya kane ni performance yayo ya kabiri ubwo twavuye i Musanze tugana hanga Gicumbi ubwo ni mu ntara ya Majyaruguru hose niho duhereye muri iwacu Muzika Festival y'iyi minsi igera muri ibiri Onika wabonye iki i Musanze Gicumbi mbere na mbere kugira ngo tubone umwanya wo kuganiriza twumve imba mutima zabi Musanze ikintu kidasanzwe ngo mu mujyi wa Byumba namanza kuvuga first of all twabonye imvura twabonye uwiteka yaje ko Gicumbi afite amazi Gicumbi hari amazi so twabonye imvura ya fresh cyane icyo cya kabiri uyu muhungu ni umusinzi ugiye muri yasinzi ya Knowless icya kabiri urabona ko Gicumbi niba ari ukubera University ya Utabu haje abasirimu benshi kuruta i Musanze urayibona urabona ko Gicumbi reba wabonye gapo yaba ari abasirimu hariya urabona ko yesu we biriya bintu you to be out to the monetize Ojeza bari abantu tureba. Ayeye, uretse sha. Hasi. Zamura. Ojeza. Gapusha zamura. Ojeza twumve. Geza kumasi. Genda Gicumbi uratenga amashyi. Gicumbi urabona ko. Genda Gicumbi uratenga amashyi. Gicumbi. Nta basimu bya Atari. Uruta abantu bari baje Musanze. Reba kobwa. Reba ukuntu bambaye. Turi Kigali. Uretse gake tuza ni ukuvuga ngo dore impamvu ni ngiyi mu karere ka Musanze ni kure y'i Kigali Gicumbi ni hafi y'i Kigali bari bari Nyamirambo Nyamirambo none se iriya telefone afite imucitse ikagwa hasi yayitoragura iriya telefone imucitse ibona gutya gutya agira gutya iriya ntabwo bigusaba kunama ahubwo ugenda kunama I love my country man iyi ni Gicumbi urabona ko vibe ni fresh cyane sana icya gatatu kigera ngaha i Musanze ntabwo twabonye Ruti Joel uyu munsi tugiye kubona yita Ruti Joel uyu munsi araperforminga icya kabiri ko harimo na ribu se ko hajemo na ribu hajemo na ribu twiruke se ribu n'abafatanyabikorwa bakubitaramo bakatugezaho ubutumwa baturinda kuba batubwira kwirinda ibyaha n'ibisara byo byose bajya kubaha abaribu turabashimiye tubaha ikaze mu gitaramo reka dushimire EAP urabona ko i Musanze kari akavuyo ntabwo byari biteguye neza impamvu ni uko yari inshuro ya mbere yego urabona uyu munsi ni inshuro ya kabiri urabona ko
ibintu bimeze fresh cyane sure neza vepe imana benshi kuruta ibusanze n'abakobwa beza pe icyo dushaka kujya dukurikizaho rusasa nyemera Romeo janvier twinjire mu baturage tubabaze bimeze bite duherehe nyemera aho duhera wagwani dusha hehe duherehe gapasha kurikira refti bagurica cyangwa gurica aya kuba ibyagora cyangwa byakunda ubwo ndahera gurica gurica byago nyine gurica byagora gurica bigakunda reka nje duhera gurica oya gurica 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 cyangwa gurica byaterwa naho uhera cyangwa se aho ujya big sisters what's up umeze fresh yeah amakuru yawe nitwa onika witwa nde nitwa divine divine first of all divine wambaye neza cyane Thank you. What about Kitani? Sinto Tremi. Sinto Tremi. Sinto Tremi. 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 Yeah, that's my name. Itigitumbe. No, Itigadi. What for Itigadi? Yeah, for real. For real. Yeah. What you go for Nande? Yeah, njewe bose mani nabanzi b'u Rwanda. Ikwinjye ifukuti njewe namugwa ni nyuma. Winje na numwe nje naje kwifana naje guhavinga fan. Yeah, for real. Uko kanore sikaye kabisa. Eh, cyane. Seka izo bari gucuruza. Yeah, umusi w'u Rwanda like ubona impamvu ukunda maze kujya kuyentera. Taze ni vya danje nago nabivuga na kakanya ya. Yeah. Eh. Like wo hano ndibaje gufana hanga. Na numwe sho. Ha numwe. Yeah. Cyabushi nago gikunda. Okay, bose turabakunda ko nabanzi mu Rwanda. Yeah. Kusi brode cyane cyane ariko. No, no one. Yeah. Usa kajya kumuhitura. Fasha baga nanga nje nta kwira na gatoya. Na kitwaji gatoya. Na show. Reka dukomeze. Hey. Hey, what's up, my brother? Umeze fresh? Akoneka bimeze ratshobo. Eh. Amakuru yawe. Boa. Konje gicumbi. Bimeze bite mwana? Fresh. Boa yikize mu kanwa se gira gutse tumwa. Ni urusaku rw'icyo rero mpamvu. Kugira ijuru ryari ryumvikanye. Eh, ariko ndakumba narebe. Eh. Imbaye gicumbi kugeza yinshi cyane. Eh, yangezeho. Eh. Iyo mpamvu ubona nambaye gutse. Yaman. Eh. Kuri ishuri ry'umunyamakuru. Niki wabonye umuntu kirenze kuruta icyari kiri musanze? Abantu ni benshi. Eh. Kuruta imusanze. Yaman. Kandi urabona yuko urebye ni urebye n'abaturage abastari bavuye. Yaman. Ibyanze bikunza hano hantu harashye. Emi kamushimire. Asante. Ja bless my brother. Papa Safa. Amahoro amahoro. Yego. Urakomeye. Cyane. Kristo yeza kuzwe. Eh? Kristo yeza kuzwe. Iteka ryose. Urasa neza pe. Turashimira nyagasani. Eh, Papa Savanda ndabizo sanswe amariza MTN waje umuntu muri MTN wacu na muzika festival. Bivuze ngo nubwo waje usanzwe ufana MTN uri umukozi wa MTN. Bivuze ko ari umufana ku umuhanzi ukunda. Eh. Uwe muhanzi ukunda mararirimba anga uyu munsi. Eh, mubanzi nkunda. Eh. Harimo Bruce Melody no wa mbere. Yego. Eh, harimo Bwiza. Yego. Na Bushari. Eh. Reka mere kuri Bushari. Bushari mukundi kiba Papa Savanda. Vibes. Vibe. Hey. Vibes atari. Eh, zatari. Eh, hey. Hey, none se. Eh. Hey. Hey, na kuzikwara umuraperi kandi nanje kera nararapa. Eh. Hey. Burya warabyose? Eh. Hey. Ariko hey. Muninga basizi burya n'amaraperi. N'abantu baba bari hamwe baba bahuye. Eh. Hey. Hey. Ngize umukundi kiba Papa Savanda. Abwiza ni courage. Eh. Hey. Agira courage cyane. Eh. Hey. Azino kupanga stage. Yeah. Eh, hey, ubona kandi ntabwo yikorana. Eh, atanga akazi. Yego. Yego. Ah, nk'umukobwa navuga bwiza mwe rukumbura hangaha. Niki umukundi rukubona wenda like ari umukobwa wahisukema kabara hangaha kandi akora akabakora ibintu birenze. Eh, namubonye bwa mbere mu yubushize. Eh, irubavu. Yego. Eh, amasho. Eh. Nda amasho irenze. Yego. Eh, nako yigeze rero atezuka. Eh. Yego. Naho Bruce Melody we umukundira iki Papa Savanda? Ni gitangaza nyine hari ibindi se. Mbabarira noneho ndabigusabye urabeze urugara Freri ariko ntandukiro gatoya. Manza kubigusabira imbabazi. Twabonye nyagahe nakora ibiganiro byo bitandukanye ameze nabi witwa Kiramani aramufasha. Abantu benshi baravuga bati Kiramani yatanze ba Papa Savanda naba karaputo y'ikibonke kandi ari bo bakoranye kuva kera. Nukubera icyo utateye ntambwe ya mbere ufasha nyagahe nakaba ari Kiramani utere ntambwe ya mbere. Nago akazi nkora rako bufasha.
ahubwo iyo mbwira uti kutamuhaye akazi apana ubufasha kubera ko ntabwo akazi nkora ari aka Croix Rouge cyangwa UNICEF yego iyo mbwira uti kutamuhaye akazi ntabwo casting yamuhisemo yego yego bavuga ngo mwakoze casting mu ntabikwiriye ntabwo casting yange yamuhisemo yego ntabwo ari kuvuga ngo ntabikwiriye ntabwo yamuhisemo Nibitara muhisemo rero ntabwo ari ngombwa kwaza gukora iwanjye yakora n'ahandi ntabwo ari amarushanwa yo gufasha yego ijambo rimwe kuri MTN na EAP cyo nababwira bakomereza urabona nk'abantu bose bari kuri stage uko bangana yego n'akazi cyo ni kimwe yego cya kabiri ni entertainment yego cya gatatu noneho ni ukuzamura impano yego Murakoze ya papa Safa. Murakoze. Imani guha umugisha. Unsurize hatungi ndamufana. Merci beaucoup. Yego. My brother. Umeze neza? Meze neza. Komera cyane. Amahoro cyane. Afaranga ya MTN muri kwerya mwenyine. Oya. Ntabwo twaya twenyine ngo bikunde. Mugomba kuduhaho. Oya ntari bika. Eh, waje gufana ndi umunsi. Eh, harimo bwiza, harimo Bulldog. Hey. Abantu batuye ni no kubafana bose ubundi ijambo rimwe ku bitaramo bya MTN iwacu na Muzika Festival ijambo rimwe kuri ibi bitaramo nashimira MTN uburyo iba yateguye ibi bintu kabisa ishyizemo amafaranga n'ubushake ni byiza cyane nabikunze jabres mani gumugisha umeze bo sister wanjye amakuru yawe Urasa neza. Merci beaucoup. Urasa neza. Murakoze cyane. Acha bita ubwiza ushizeho amafaranga. Ibishoboka. Ayo. Urasa neza. Merci beaucoup. Babarira harya witwa nde? Madudu. Madudu. Yego. Bari bakubwira ko ufite iminwa myiza. Madudu waje gufana nde? Subu wase kwa mafanara. Oya umwe w'ingenzi. Oya w'interanye. Ntunteranye. Hadwe ngenzi. Bose ndabafana. Urabona itandukaniro ry'ibitaramo by'uyu munsi. Guma warayikurikiranaga. Yego yego. Nayo urabona itandukaniye he? Ubu ngubu urabona ko harimo iterambere ryinshi cyane. Yego. Nuwe manzi ufite amatsiko y'umunsi bya tare. Man bose ndabakunda Dani nanone Bruce Melody Arines. Arines nta uhari. Giza. Bushari. Yaman. Bose nta numwe nashaka kureba. Madudu. Jobless. Jobless. Papa. Keep enjoying. Merci beaucoup. Yeah, man. Yeah.
Thank you.
First of all, uri yumva gute? Ni byiza cyane nicyo kintu mbereho bamvuye ahantu nkunda kurusha handi of course ndishimye ni byishimo gusa kabisa n'umutekano muri ngiye na mahoro ni byishimo. Yeah. Dani, wowe na Rutijo wewe nimwe muri gukoresha bande zanyu mwazanye. Hari amafaranga byasabaga yo kongerwa kugira ngo munazane bande cyangwa buri wese mu mafaranga bamwe yashobora kuzana bande uko abishatse. Hano hari freedom y'uburyo ugomba gukora performance yawe ubishatse wazana bande yawe ariko na EP yateguye bande. So njyewe rero impamvu nazanye bande yanjye nuko nashakaga gukora ibintu nk'uko mbishaka muri ubu buryo. So urumva n'ubundi ni ibintu biri ku ruhande ya contract ariko nyine kugira ngo ukore ibintu byiza kubera ko abanyarwanda mbagomba ibyiza kubera ko nanjye ngomba gukora ibintu byiza. So nahisemo gufata bande yanjye ku ruhande kugira ngo dukorane kurusha uko nari gukorana n'indi bande kubera ko yari ifite abantu benshi kandi yari gitoye. Dani, ukora icyo bita super comeback indirimbo yahera yitwa iminsi myinshi wakoranye na Pastor P. Urakomeza abantu bakomeza kugenda bagusaba gukorana na Element. Uyu munsi twabonetse Prince Keys arimo aragucurangira piano. Indirimbo yaherutse kuzuza ibisabwa ku kuba yaba selected muri Grammy Award. Waba uteganya ku kuba wakorana na Element cyangwa biracya gusaba igihe kirekire bitewe n'uko ufite umubano wihariye na Prince Keys? Oya, njyewe ndi open umuhanzi wikorana, nemerewe gukorana n'umuntu uwo ari we wese. Njyewe nkorana n'umuntu uri gukora ibyiza, bitavuze ko n'abandi badakora ibyiza, ariko na Element ni inshuti yanjye, turanavugana, dufitanye na session turi gupanga, n'abandi ba producers batandukanye, nta kibazo kabisa. Yes, nanone uri umwe mu bantu babonye touch ya Prince Keys akiri ku ishuri, umaze kuza mwarakoranye muri O'Clock Lebo ubarizwamo cyangwa se uyoboye kimwe muri ibyo bitewe n'ibyo bisobanura. Ni igitekerezo cyaje gute kumva ko wamwitwaza mu bitaramo akagufasha? N'ubundi no bande nkoresha niwe muyobozi wayo, so urumva rero nawe ni umwe mu bantu banjye kandi ni na producer wanjye, ababyumva kurusha undi muntu uwo ari we wese kubera ko iyo ucuranga ibintu wakoze muri studio n'ubundi birakorohera, nta wakwibagirwa. Haramutse habaye no kwibagirwa hari uwakavaringa, biba byoroshye cyane kandi birihuta. So niyo mpamvu yaje muri no bande. Ujya gukora playlist nabonye wakushyizemo indirimbo amanota yoretse gusohora, wabonye abantu barayakiriye gute? Ukora playlist wari uyizeye ku buryo abantu bayizi? Yego, aba urumva n'ubundi kubera ko indirimbo nimba ari indirimbo imaze kugira more than 2 million views, ntago hano haba habuzemo abantu bangahe bayizi benshi cyane kabisa. So nanjye rero nabimbizi ko abantu bayizi, twafatanyije kuririmba. Unfortunately nari mfite umwanya mukeya kubera ku buryo kuko ngiye kujya kuri stage bambwiye ko ngomba kugabanya kugira ngo umwanya ube muto kubera ko twatangiye dutinze n'ikirere n'iki, ariko nari mfite ibintu byinshi nateguye. So niyo mpamvu muzi umwanya muto, ariko nanone byari byiza kandi byabaye ndabishima cyane kabisa. Dani, performance yawe y'uyu munsi itandukanye niyo wakoreye i Musanze, kubera iki uyu munsi wazanye aba bana wahinduye abantu b'i Musanze mwari mwakoranye? Ikindi abanyamusanze batandukanye n'aba ngaba abantu bahano wabonye bakiriye ibihangano? Cyagenda ndimo ndakora Soldier, nakoze Soldier, yari indirimbo ya gisirikare nagomba gukora mu isura ya gisirikare. Ubu ngubu nakoze Ndarapa, mwabonye batangira bakubise beatbox, nta beat yari irimo, sinzi nimba mwabyumvishe. Twakoze mu buryo butandukanye n'ubwo dusanzwe dukoramo, twakoze beatbox bigaragaza ko icyo nashaka kwereka abantu nuko umuhanzi ashobora gukora music afite instrument kandi adafite ibyuma. Navuga ko abantu barimo barakora beat kandi bigakunda, navuga ko ari nk'agasomo gatoya cyane natangaga kuri stage kugira ngo ibyo bintu abantu batabizi nabyo babimenye. So impamvu nazanye bariya bajene rero uyu munsi yari hip hop cyane kabisa, yari hip hop, tuba turi kurapa byatari.